Chikimsere, Ishima Vachanitina, Ramavangingo. Umudamu waze kumushaka ku buryo kunangira kugana abaganga. Abo nta bandi nabo mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere, ubuvuzi bukoresha imiti y'ibimera kandi itunganyije neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquid. Ni kwa muganga Rutikanga bakorera Remera Giproso, bamaze kuba ikimenya bose mu kuvura indwara zitandukanye. Ubuhamya bwo ni bwinshi. Nigeze kurwaraho nkagira ikibazo cyo kwikinisha ndi umusore. Bavura kwikinisha n'ingaruka zabyo, harimo kurangiza vuba, kugabanuka kw'igitsina, kugabanuka kw'imisemburo mu mubiri, kwibagirwa kumva ufite umunaniro, utuntu tw'udusonga ku bugabo rimwe na rimwe, ndetse n'ibindi. Uzi icyiza cyabo, aho waba uherereye hose ku isi, imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri WhatsApp kuri 0788 34 81 11. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara ubabaro rikabati. Toka Satani kwa jina la Yesu. Umuntu w'inzoga mu cyumba cy'amasengesho. Yewe inzoga wabiha? Ah! Ese koko namaze kwifungura mu rayimeno. Ngo basi muyimenye uvangiye naga kunyaga. Se viza muze. Papa bite. Jesus. Namora se como dusuye mutaduteguje. Nawe byibaze. Urumva ari amahoro. Ndaza ni cyuma nibuje gushoza inambara mu rugo rwanyu. Na nambara nje gushoza wawe muze. Nuko witwara kuri sobo. Umwirutse kugwa umugeni mwiza nkuko. Urakoze cyane. Umugeni niwe ngaruye yananiye. Yakunanije cyane. Etonde mvuge. Unyitondeshe iwacu we. Jesus. Muze ibimenyetso bya mbere niwe waranje kubibona. Reba umugore muzima wifata agaca mu ijambo umugabo akamuvugiramo ari kuvuga. Niba afite igitekerezo cyabure kugitambutsa nuko umugabo ari kuvuga se. Ntabwo yategereza nkabanza nkasoza se akabona kuvuga. Ngo uzashyiramo feruje. Zige zibanze zigende izindi zihagaze. Papa, hano icyayi cyamaze gushya. Hano undi mugore mwiza uzabona vuya ahubwo. Reba nk'ubu ngubu ababajije icyayi ngo kuzimanye. Arakazimanirwe nkari. Kigabo kirwa kinesha umutwe agera kizimanye. Kanjye kwinywera icyayi ni wumva urangije gutumba nk'ikidiri. Mamagari. Bari isasa uriya mugore wamukuye. Ariko ntabwo yari ameze kuri mukura hano. Mbese ibyo niwe uri kubimbaza? Niba atari ameze kuri asa ibiraya byigiye, nanjye wange ko nta mico mibi hano. Ubu nyine icyo nicyo kibazo. Ubu byaje kugenda. Mbizi kuri mwana yitonda. Sewe nurasoza kurega ngo umuntu yitaye. Arega umuntu udahari se. Aho ndari ndega numva ibyo ndega. Muze, uyu mugore wanjye nakuye umukobwa we kungu sinye kumubonamo umugore. Urambonamo umugabo se? Vuga vuba ibyo ushaka kugeraho. Utangiye kunyambura uwo ndi we, buraje. Ngiye ndagira ngo mubwire ko maze kumubonamo defo zirenga eshanu. Si byo kubabwira se ngo niba ugiye gushaka, banza witonde ushishoze, wikurikire ikibuno cyangwa iki. Banza urebe se, umuntu ngiye gushaka arashobotse. Ntimugahubuke. Kuko uko wabigize birebire, utumiriyoni tungahe watanze urumva bikaze? Tungahe. Miliyoni eshatu nizo uri kwita utumiriyoni. Miliyoni eshatu zawe tuzi gusubize. Hapatu wiyawe. Uha mugore we. N'ubundi nta yindi nyungu muteze. Ntabwo uri umugore wambyarira abana ukabarira. Ntababyara bakarirwa n'undi. Ngwiki? Kugabana imirimo. Mbyare ushakure. None se bavuze ngo imirimo ibiri nani ipyi isumbi. None urashaka ko nshaka undi mugore? Muze urumva umukobwa wawe. Ok, ngaho miliyoni eshatu zanjye muzinsubize. Papa zimusubiza ariko.
hanyuma nayo guze mu kiracyayo mwenye ngiye giye mu bifu byabara umuntu abantu nimwe ashaka mugende mu babage mu yakuremo nje naje nje guteza ingaru rero sire wakihangaye nk'icyumweru twongera tukagerageza tukareba oya nabyo tugeragezamo aho kumana ikindi cyumweru nawe nakimana n'indazi muri Sodoma ugiranyije n'indaya utonde umwana wanjye ntago wamugiranye n'indaya we inkwano zawe twazi gushakira ku ntudusuzuma Se vite cu unul din garu. Ce se papa? Urușirul meu mă cuza, mi-a dat am să. Nu cu noi wakoșeș. Cu te fata cu cuvitul meu nu mă cau nuri. Nu am vari cui. Nu am vagari cum g�. What? Dacă am nimic cu. Da, vă sumă că băieți avu. Am gânguri și vibri am omelit. Obgan nu obuci. Nu am gândit să nu Uza bibiri ngiye gutanga mu nama ubwo ni ubusa simwe inama izagirira kamara aya mfite uramugabo n'amafaranga aramba ariko si cyo nibaza amafaranga uyu mugabo amuvugaho kuko arayafite ayafite pe wakitwaye neza uri mu biki none aya mafaranga tuzayaryaho gute ako papa ntako mba ntagiye ngiramo imbaraga umugabo yishimye njye kubona mbona ntunguje imodoka nimuze wareze neza kera abizi ko ntareze neza papa ushaze kuvuga iki ntacyo Niba utabeshya uyu mukobwa niki mushinja. Cyahese ka rubugo rya fi. Gutukana. Nde muntu utatukana koko. Wese ntago tukanara? Uri ntunga? Tukana na kibazo ariko byoroheje. Umuntu nukakagira no kubabyeyi banye. Umuntu waraka isagira limite yagira gabukira tukana. Muzi ari ikintu tari kumvana. Aba yarakaye aba yarakajwe niki? Urimo cyarakazwa n'ubusa. Oya, ariko nabyo birimo. Nabyo birimo cyangwa nibyo umushinja. Ndamushinja gutukana no kurakazwa n'ubusa. Ubwo busa bwandakaje. Kandi ari ubusa nyine. Icyakabi uyu mugore mu nzoga ngwenda gupfa ndi sara buri gihe kinga niki busi da ntiyenda kumwica reka ye this man hey umusore ugira ubwo iyi ni technique dukoresha kugira ngo abandi bantu bashaka gutita abagore bacu babatinye bazi ko barwese niba utari ikibazo rwose amukeka gashi afite nshya ni karemano yakubera ibibazo byose muze Mese kuko nagarwese. Hayo yewe, ubuse nyiruga ntago baranga. Ubu ndo twavuye kwipimisha kwa muganga. Twasanze bimeze nti. Byari icyo gihe nyine. Ukakeka ko nyande nyuma hari yase? Ibyo reka tureke kubitindaho kuko ni butarwaye. Ibyo kunywa inzoga nkwenda gupfa byo. Sana bitanu tugure byiri tukigeho. Ese nyine ibibazo biri kuba byinshi dukeneye kugura kantu tukaba tubiganira. Gira bikemu. Kunywa inzoga nkwiyahura mbonye aho bikura. Ndo, cyo nangira abantu. Inzoguza abantu bazinywa utaba, nawe urarega wasanga usoma. Ndakwiyana. Yamisanze guca amazuru. Muze urafata umukozi w'Imana nkanjye ukanyitirira inzoga ukorera Imana twebwe dukorera sosi kandi kwitirira wagira ngo niba uzinywa tubihishe umukobwa wanjye ugira ngo ntabe yarabimbwiye aba yari amaye amakuru yose ikindi mushinja ni ukubeshya nkawe wagiye kuvuga ko nywa inzoga mba nazisangiye nawe ushobora kuba wazisangiye n'abandi abandi baye kumva mu kazi direct mitira mu rugo muze mbabarira nyumve uyu mukobwa ntazavaho mucapa ukubita nde wabigerageje nabyo nshaka urabisha wese umva nkubwire muhungu utazagira ngo ndagapfa ukivuga rero muze ahubwo wowe wareze indwanyi ni byiza se ubona hari abajura bazigira bagira iwabo ikibazo ni uko anyuzamo nanjye akashaka kungira nk'aho ndi umujura gusura nzamukanye mubi ahubwo uwo muzamukanye mu biki reka iyo uzi ikintu gikora utitaye ku ugikorera ubwo se akujenje cyangwa agasanga umujura ari umusanze mu buriri muze ni ukuvuze koko ni ukumvuze nyine none se wenda ibyo turabishakira umuti nta kindi kintu mureka ngo tuvire hano rimwe birahari byinshi ariko si ubundi ko mbona mutari kwisobanura ngo mumu umuti ahubwo muri kongera ibibazo mungira nk'aho ari ngiye munyamafuti na twebwe ntabwo duca imanze kimwe wasanga ari nawe uri mu mafuti nshaka kubanza kumva impande zombi papa rata nibyo ibyo uri kuvuga kuko ushobora gusanga uri aho uri kwigira umwana mwiza kandi uri wowe ikibazo ndagira ngo rero tutaza kwibeshya mu gufata umwanzuro dutashye ndutahana n'umugore nande njye sinatahana n'uyu mugore nditahana nayo wowe urasigara kwa so ushaka kumutunga rero yiki si umwana wawe umwana nashyingiye nyine namaze kumukura kuri bije y'umuryango ubu bari kuri umugabo nanjye ngiye kumukura ari njye uyipanga havanze umutungo ucunga neza ahubwo wenda gukura banywe kuri bije yanjye nkore ariko si bini biki nk'uko agira imana mbese muri make bagira ngo umwanzuro dufate ubu njyewe naje guteza ingaru nansubiza inkwano zanjye nta kindi mbese umukobwa nakuye katari uyu suri nduvuga ko atari njye wakoye ubu njye mvuze ko atari umuhungu wankoye wakoye nabihakana nivuye inyuma nanjye nkabyemeza mfite ibimenyetso ubu uza kunka ko wagendaga muri veyiwiti ubu niyo ukigendamo icyo ni ikibazo ni ukuvuga ngo umukobwa wanjye yari afite abashuti be yiyemeyeho yewe aranababuruka ababwira ko agiye gushaka n'umuhungu ufite veyiwiti none bakakanye barahura nayo bagasanga atwaye muri gikumi rimwe na rimwe nayo ikabura ahubwo ubu se tuje niki utagenze mu modoka ntiwagenda wowe se ubanye nanjye ntabwo wabaho habaho nabi ubu se ukeka abantu bose bo ku isi babayeho neza ariko namwe rero
Nimeni mujye mwanariza ibintu. Mujye mumenya ko mukuze kantu kose mureke kwitatsa. Papa ngenda nashobora. Kandi uyu mugabo afite ibibazo nk'ibyabari. Byose ni wowe. Ibibazo byanjye byose biri guterwa n'umuntu. Uwo ni wowe. Oh my god. Ukeka muri uyu mugere wewe wenyine ubanye n'umugore w'isaso. Ndimo ukomeza ubuzima shaho rwose. Muze ngiye nago byashobora. Abandi niba bazi kwihangana. Njye nabyo nshoboye. Ngo mugende mwicaye namwe nk'abantu bakuru mu byigo mu bikemure. Muze kandi ndi kukubwira ko ikibazo cyanze kurangira ariyo mpamvu mwitabaje. Ubuso wanjye ko yananiye nanjye mwitabaje. Mama w'uyu mwana yarakunaniye. Cyeke yicaye ikura ese. Data. Muze numva ko nawe ubizi ko adashobotse. Mbizi ibyo ndabizi. Ariko simuze ukuri kumuvuga. Urabizi no kuri kwijijisha. Ese ikibazo ufite ni iki? Okay, sinzongera kugukubita bazi. Muze ikibazo turavaga ikemutse. Cyangwa turagerageze. Muze tubirebe. Muze ikindi kintu naribagiye. Uyu mukobwa wa mutoze gufata neza umugabo mu cyumba. Bite kandi ari wowe wakabimutoye. Kandi nirwa mbimwereka kambwira ngo biraruhanyije. Papa njyewe icyo nabwira uno mugabo nuko ntari igikoresho cye. Iba yibwira ko azajya nkoresha ibintu byose ashaka ntabwo bisakunda. Niba ntabwo arishuri rya kungufu. Ariko iyo mbwiye kurushya ndakureka. Wanditse ubuzima bwawe bwose. Nzajya nshaka biriya. Ngiye kugura indaya wakubujije. Wa musaza nawe nyumvira. Siga umugore mu nzu nakuye miliyoni eshatu njye gushaka indaya ku muhanda. Ariko miliyoni eshatu waje ukangisha. Nakubwiye ngo tuzigusubize. Yego. Ngo tumaze kubona ibibazo bingahe bigera kuri bitatu cyangwa bine. Ubwo mubaze icyanyuma dutahe. Tujyahe. Ko nakubwiye ko turavanga ariko ibibazo byose nakubwiye bikemutse. Ibidakemuka. Ntabwo tuva. Papa tubiye. Ntabwo tuva ariko munsubije umwana. Ikibazo cyo mu buriri cy'impamvu nayumvishe. Ntabwo aragira uburambe rurasa kumuhugura. Ubwo n'andi mafaranga. Uwo mukina ko ayo mahugurwa yajyamo. Ngo tayari gushaka amafaranga. Amahugurwa yarubanza kise muze. Biriya bintu hari umukobwa utabizi. Kandi ari nguyu. Ese ubundi wowe tuzabona igihe kingana gute? Ubuziraherezo. Kazi iri kumuhabwa hano ni buye kabura ukugira. Njye nawe tuzabona ubuziraherezo. Tugomba kumvikana iminsi tuzabana. Namara kugukuraho amafaranga nkigendera. Ikindi nari nibagiwe. Uyu mugore akunda amafaranga. Wowe sura yawe. Ntabwo nyakunda nk'uyu mugore. Nagira ngo mukunde bimwe muri impanga. Njye sinanabyifuza kuyakunda. Kubera ko maze kubona ko ahita ahindura abantu. Urugero. Wowe. Asalamu alaikum wa alaikum. Wa musore we. Uyu mugabo. Ndakwiyane. Guhera ubu ndi umusore uri single we. Yeee. Ubwira certifika ya mariyaje ntabwo ari we yanditse. Divorce bisigaye byoroshye ntibazagushuke we. Muze. Njyewe narambiwe. Ibintu byose nakubwiye ntacyo wabikozeho. Ndabona nzabyikemura kandi bizakemuka mu buryo bubi. Uzibeshya umurari ku mwana cyangwa ubundi aho kugira ngo bigereho kumwivugana. Uje guteza ingaru. Byahatari ahubwo. Ingaru sibaho. Njye guteza ingaru cyane ahubwo. Turaguhindurira rero. Iki? Turaguhindurira tugundi mujye. Uheze. Hano hari murumuna w'uyu mugore wawe. Muze nita umukobwa wawe mu cyimbo cy'umugore wanjye. Ese kunyagana ntitwashakaga? Ntitwatandukana. Ibintu byose birashoboka muze. Komeza umbwire. Uri kumva? Nshaka kuguha murumuna w'uyu mugore rero. Ubundi wowe uri umukwe wacu si ngombwa kujya kureba umuryango rero. Icyiza ni uko twanamuguha ukagenda mukabana icyumweru wamushima mukazabana. Pasiko iba ariwe kuducuruza. Muze aho kugira ngo ndasire n'umugore mu nzu. Mubwire aze aba ariwe twijyanira. Ubundi se ni uwe ko barumuna be bose bari bari mu bukwe. Ntabwo umunsi we ku bukwe ntabwo yari ahari. Yari yagiye za Kenya. Niyo mpamvu. Nta kibazo rwose njye ntabwo ngoranye. Uyu nguyu niba byanze ntacyambuza kwifatira undi. Aho kugira ngo tuzanarwane. Madamu, we hari ikibazo biguteye. Cye ntacyo bintwaye kuko nanjye sinkunda umuntu umbwira ibintu nkora. Sawa rero. Ariko urashaka akantu wongeraho. Warahenze kuko urumva aracyameze neza. Muze si igihingwa uri kuvuga. Njyewe ninshimwe umuntu turavugana. Na kuko yaba ameze kose. Njyewe icyo nashaka ni ukongera kubana n'uyu mugore. Uzashaka kutakimbonye. Nibyo byambera byiza nk'ubuzima. Kuko n'imiruho nabanyikize. Fifi! Bino nkuboneye umugabo. Iki ni cyo gihembo cyo kwitwara nabi ku mugabo wawe. Ubuse ko njye kwitwara murumuna wawe. Kandi si uko udahari. Ahubwo ni ubugoryi bwawe bwo kwanga gufata neza umugabo. Umugabo arahenda uzabimenya nawe ufite. Wari umeze neza iwanjye. Ndaje mbijyanemo murumuna wawe. Ndagaswe. Dissolve! Uvaze. Ndawukubira mu kanya mbonye umuhungu w'icyuma hano. Satani! Viye kiriyate. Jizo. Mwana dore ingumi. Mugeze. Kuva ubu ngubu. Uyu ni umugabo wawe. Kuta cyane se ngo njye ndi umugabo wande wa fifi umuntu mbere y'umugabo ni uwe sha ubukwe bwanjye nzabuvumba ko mbona cyahese wallahi gifite ingodo se umva sha sinkuzi sinzi naho njye mba hano kari ahubwo se wallahi wanishye kuri iryo kote nka risapa ko numva nkumbuye kwambara ikote ewe tugira vuba mama
Oh my God. Aye, mite, mite, bami. Gira vuba se. Vienjenje mugi ubwo turahuriza imigoro. Ah! Umva sinaye ndagufata n'imigoro washira. Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Nge ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. Arundi witwa dansira.